Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga. Iwacu ni mu gitondo mu gihe wa kabiri mwiza ndi mu muhanda ndi kujya ku kazi ariko shaho hano nanone imvura yaguye yaguye nk'ayindi yo ku wa gatanu ya ariko nk'uko bisanzwe ni Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi Marie maze imyaka 14 ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia. Rero ndi umu YouTuber kuri YouTube nitwa Chantal Hakiza TV nigisha iby'ingo muri rusange. Hanyuma rero muri iki gitondo ntagiye kubatindira, ndashaka kuganira n'abakobwa n'abasore bari mu rukundo ariko rwa long distance. Long distance ni ukuvuga ko urukundo rwa kure na kure. Hariho video nigeze gukora yabyo iri kuri YouTube kuri Chantal Hakiza TV. Ibivugaho ariko akangaka ko ndashaka kwibanda kuri bano bantu bakora ibi bintu mu gihe bari mu rukundo rwa kure na kure, noneho bagakora ibi bintu bakumva ko ari byo bizabakomereza urukundo, aribyo bizatuma bashobora kuba bakora ubukwe anytime soon, umuhungu azamukunda kurushaho, umukobwa azamukunda kurushaho. Ibi bintu narabyumvishe ejo bundi hariho ahantu nagiye live nsanga bari kubivuga ngira ngo bari kujokinga, ariko noneho ninjiyeho ntangiye kubivuga ntangiye kubagira inama numva biri very serious. Baba ngo mama ngo you want us ngo urashaka kuko bari mu cyongereza bari kubivuga mu cyongereza, ariko ni ndaganiye n'abantu b'iwacu nabo numva ngo nabo barabikora numva birantangaje. Ibintu byo kuvuga ngo murakundana n'umukobwa murakundana n'umuhungu ngo hanyuma ngo muri kure na kure ntimurabonana amaso ku maso ngo hanyuma ukaka umukobwa ngo naguhereza ifoto ngo yambaye ubusa bwose buri urebe niba afite ikibuno urebe muri bagira gute kuko ego mantu mu ijuru mu izina rya Yesu. Nase wa musore we wakiye foto umukobwa ubwo wumva umukobwa azakuvira nk'umugore muzima? Ese wowe wa mukobwa wowe wakwiga ifoto umuhungu yambaye ubusa wumva koko uwo mugabo uwo azavamo umugabo muzima? Ushobora kuba yakohereza amafoto deja nta ndwa kuzi ntimurabonana amaso ku maso gusa muravugana kuri video call muravugana kuri telefoni igihe cyose mwamaze kujya mu rukundo nyine nyuma y'amezi angahe nge no fata igihe ujye kumureba niba ushaka kugira ngo urebe niba koko afite icyo gisusu cyangwa ari umusore muzima nk'uwo wabonye ku ifoto, fata umwanya ujye kumureba. Come on, bye bye.